kugira ngo ikiganiro gitanzwe kuri wa mwana n'undi wese ushaka gupfobya mbabwire ngo ahubwo avuze bike mu byateguwe kuko njyewe sindi uwa kera cyane ariko sindi n'uwa vuba navutse muri 60 kuvuga ngo muri 73 nari no muri sogondere njye mu rwego rwo gushyigikira icyo kiganiro no kugira ngo dukure amazimwe mu nzira ya babandi bavuga ngo ntago jenoside yateguwe babwire ngo yarateguwe kugeza ubwo twabyigishwaga mu mashuri muri 73 ariho cyane nshaka kuvuga umwana wari ufite imyaka 13 yigaga i Rwaza mu majyaruguru y'igihugu twatejwemo imidugararo yo gukubitana hagati yacu twirukana abatutsi ndibuka ko abana benshi batari bazi n'ubwoko bwabo ariko hari haje intumwa y'umwana w'umukobwa waturukaga muri Gitarama twiganaga iwabo papa yari umuyobozi twari muri refegitwari ahagarara hejuru ku meza aho ibisorori by'ibiryo biteretse aravuga ati umuntu wese uzi ko ari umututsi navemo umwana w'imyaka 13 murumva ukuntu uburozi bwatangiriye mu gihe gito mu bana bato kugira ngo abantu babizamukane kumva umwana avuga gutyo batashywe n'ubwoba byo mbabwira ni ibintu nari ndimo nari mpari tangira kubazanya mututsi ninde mututsi ninde ariko uwo nguwo yari ari muri groupe ntabwo afandi yayivuzeho groupe yari ishinzwe guteza iyo midugararo mu banyeshuri yitwaga comité de salut uwo mwana yari umwe muri comité de salut ari we usa naho yahawe ubutumwa bwo kugeza i Rwaza ku kigo cy'abakobwa tubwira ko abahungu bo ku Musanze bavuze ngo nibasanga tutakubise abana b'abatutsi ngo bo ubwabo baraza bahere ku murongo iyo mvugo ni imvugo mbi cyane kuko nibuka ko no muri 94 abenshi tujya kwishora mu bwicanyi havuzwe ko abishe Habyarimana nibasanga tutirukanye tutishe natwe ibi ibyitsu byabo natwe bahera ku murongo baravuga mu kinyarwanda ngo umuntu aba agiye gusama ye magara nyamara twebwe icyo gihe muri 94 twasamye yacu dusesa ay'abandi ni muri urwo rwego rero nagira ngo bana bacu mwavutse nyuma y'ibihe bya jenoside uyu munsi inyigisho mwebwe muhabwa ni izi zo kumenya amateka y'ukuri mu gihe twebwe twayigishijwe tugorekwa agendeye kuri rwa rwango abantu bari bafite bagambiriye kugira ngo bayaduteguremo igihe nikigera ariyo mpamvu mwumvise mu mezi 3 twari tumaze kwararika abavandimwe bacu inshuti abavandimwe abaturanyi miliyoni ntabwo kugira ngo ibintu bingana gutyo bishoboke byari ibintu byoroshye nuko bari baramaze kuturoga mu bwenge baraturoze ariko imana ishimwe ni igihe cyo kuburuka wowe ukibufite buruke kuko noneho umwana w'u Rwanda iga amateka y'ukuri wikure mu rwabo uracyafite igihe cyo kurwanirira iki gihugu ikizongere gucika mu kabiri uramenye tuzavuga ko utabibwiwe turabikubwiye harabaye ntihazongere kuba kandi ntizongera niduhaguruka twese tukavuga aya mateka nk'uko umuyobozi amaze kuyatubwira senerije yateguye iyakuye mu bantu nawe harayo ufite yasangiza abana ku
waki jihuku iminsi atirimo kugendikana mu marembera ariko ni urwanda rwese abana bacu basaruvemo kusira genocide murakoze ni experience nagira ngo dusangire imana wahumugisha kandi mukomeze kwihangana.